Haleluya. Tuweze manukisa. Bwana sifiwe. Shimye Imana kubabona murasa neza mwese. Wereye ku babyeyi n'abashumba bari hano imbere yaje. Mumeze neza. Sema amina. Kunda kunezerwa mu nzu y'Imana. Kigeze kubyina umunsi umwe mudahera ngo tujya mu mubyine mukoresha umwuka. Bwana sifiwe. Kandi bari bya mukoresha umubiri umwuka urabasanga mu mubiri. Bwana sifiwe sana. Kuki umuntu ajya ngo abantu bazava ngo tumbuke umuntu bari mu mwuka. Oya, umwuka n'umubiri ibintu bitazabisigana. Bwana sifiwe. Shimye Imana kuko tugeze umugisha wo guterana kuri uyu munsi wa none. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Shimira namwe mwese mwaje guterana Imana mu ijoro bagire neza. Amina. Haleluya. Umusekeye bakanyaraje sizo ko nagize ko ndavuga nabi bindure imvugo koresha inyito nziza murasende ndabibonye namuze yarasize bari habwe icyubahiro. Haleluya. Kunda kubona abantu bari smart mu maso pana ku isura ku myambarire hari uzambara neza agakanyaza style yakabaraje. Bana sifu akaba n'undi muntu mubi physical appearance igaragaza ko ari mubi ariko yabyishimo gusa bikamumugira kwiza gusa kandi ko baro mu amazi ariko kubera igisirimba cyagize kwiza. Semeni amen. Hari umuntu bantu tugeze kuri gafinda ariko twari tubanyira mu muna wanje kandi twaranganaga turarwana twatuza data araje ari mpamvu dushoboye turarwana rantuka ariko tukakira umwana mutoya ubu naje kubitahura. Sema amen. Ariko kubera Imana yangize bwiza nuko yabigira bwiza ari mubi isakwisha kandi twifuza kuza ku mwanya ndabakiriye rero mwese Imana yabone umwana kugira ngo tubane kuri uyu munsi. Imana mu ijuru ibaheze umugisha. Tujye kumva bashima Imana. Reka dore kuri kajeje ashima Imana nyuma twumve wandi aza gushima Imana. Hakurikiraho mama pasiteri tuza gusonezwa na pastor. Karibu. Haleluya. Turashima Imana muri iki gitondo ko twese tubyutse turi bazima kandi ndabona n'abandi mwese mumeze neza. Rero magurukijwe no gushima Imana. Buriya Imana ikorera umuntu atashima wenda navuze wenda noneho ndashimye Imana noneho yompe yahita itangara ariyo. Amen. Mu minsi ishize nagize utuntu tw'utuzazane tugenda tungwaho twose mbona nyine ibintu bikomeye ariko nabanje kubisuzuma. Ejo bundi nari mu kazi kavuge ngo nari mfuye nari ndi mu kazi noneho kwa kundi umuntu aba atwaye umuntu ari ku kazi hari ahantu bashira utuntu amakenge noneho ugafata ukarya. Noneho nari nyifite ndi kwiga noneho ntwaye ngonga ikintu ahantu ku mukuku sinzi ahantu nagonze ibintu nari ntwaye biricuguta na hayiro nayo yanyeganyega ka kantu nari mfite mu kanwa karamanuka gahagarara no mu muhogo. Noneho numva biragize bibaye nabi ndahagarara noneho nkashaka kukamira ntikagende nashaka no kukagarura ngacire ntikagende. Abantu bayoboye ibyo ibibara noneho birakomera ntangira kubona amarira araza atari ukurira ngo nuko biri kurya ariko kubera ko naza nshaka kugira ngo ngasohore. Noneho baraza babona nyine byakomeye abazungu ngabo bahita babona bakazavuga ngo bahamagara ambulance zabwira oya. Noneho sinzi uwaje Abanyafurika tugira imiti yacu yaraje ku bitanu mu mugongo kama gataruka
none ubwo nari mpfuye ariko ndashimana ko tapfuye. Hashire kabiri ndwara gripe, noneho nkitsamura cyane, noneho kubera ko ari igihe ntari ibintu hanze umuyaga ukankubita bikaba nabi, noneho numva birakomeye mbwira ku kazi ko ngiye. Noneho urabizi muri ibi bihe bitoroshe, abantu bose bari mu kurwara kaho batarwaraga na mbere, bakabona ko ari ibintu byakomeye. Noneho barambwira ngo nigende kandi nzagaruke mfite ibipapuro byo kwa muganga ko ntafite ya ndwara namwe muzi. Ndagenda njya kwa muganga, nari mfite ubwoba nyine urumva iyo ndwara nazarumva nyine ibyo byose bari gripe, none bayisanze ariyo, kubera ko ku kazi hari abantu benshi ntiwanamenya n'ahantu wayifatira. Ndagenda barampima, hari akantu bagupimisha kaza kaba keza bazashyira mu mazuru, kaza kaba keza bazagashiramo, sinzi ko niyo waba ufite ibigango bingana gute ko ugomba ukomeza, karababaza. Ariko bampereza ati nari mfite nyine, barambwira mu kanya, bansanga ntabwo mfite covid, numva ndishimye, bampa igipapuro ngisubiza ku kazi, ntangira akazi. Rero ndashima Imana. Hari igihe ibintu biba ukumva ko ari ibintu bisanzwe, ugasanga umuntu yarasanzwe yigirira amagripe mu gihe cy'imbeho, ariko ubu siko bimeze. Iyo uyifite abantu bakwegera iruhande. Ejo bundi hari umuntu witsambuye natwe kuri hayiro, kuri line yose yamihunga yose nayo irahunga iriruka kaho bitari bisanzwe bibaho. Rero Imana yakomeje kuturinda. Wenda ubu mbandi mu kato, urabona ko nako nda ahantu ntagera mu bantu, ariko Imana ishimwe ko ndi muzima, nakize n'abandi bose bakize, kubera ko icyo gihe nari ndwaye. Nashatse ko nagiye mu rugo ndababwira ntibanyegere cyane, kuko nari ntaraje kwa muganga, numvaga ko wenda nabo bafatwa. Noneho bampaye rizati nsanze nta kibazo ufite, ndabishima Imana ishimwe cyane, kuko nari nababaye kuko tubabara nyine ikigabo, ariko turashima Imana ko twakize. Imana muyimera amashi. Utu tw'ibyuma twa keyboard hari umugozi utagikora na microphone, ndazenguruka ahantu hose ndabibura. Noneho abafite barabizi, ndanabahamagara ndabwira nabivuze, ariko ni nk'Imana yamvugiyemo. Ndicara nibuka ukuntu muri Afurika twakaza dutekinika ibintu, sinzi ukuntu byanje, kuko bino bintu nabikoze nkiri muto cyane. Nibuka ukuntu twabikoraga, bitamvuga atari kuba bigenda. Ndagenda ngura transfer ya computer, barambwira ariko abazugagabo barambwira ngo tagukorana na keyboard. Ndabwira mwe mupfe kuyimpa, kuko nabonaga what ifite ari nazo ya keyboard yari ifite. Barambwira ati yijyana, ariko ni idakora uzayigarura. None ndashimira ko umunsi nayizanye numva ko itari bukore, sanga biri gukorana. Rero Imana ishimwe kuri ibyo. Ubwo twari gusenga ata keyboard ntibigende neza. Imana ishimwe kuri icyo kintu. Amen. Nanjye mpagaze ndashima Imana kubw'imirimo yadukoreye. Ibyumweru bitatu bishize nagize ikibazo, ni ikibazo kitoroshye, ni ikibazo gikomeye, ariko ndaceceka ndavuga ati ntahari nabona solution usibye mu masengesho. Fata iminsi 3 ndasenga, ngira Imana mbona umugabo umwe, amazina ashobora kuba muzi, ni umugabo umwe watwigishije ku ishuri. Arambwira ati wowe
ndi umunyamerika wavukiye aha ngaha, iki kibazo cyawe nzakigufashamo gikemuke. Ati nta nubwo ari n'ikibazo, ni ahantu hato bibeshe, ariko yari rikodi ntakoze ikosa, mfite license yanjye gusa nisanga license yanjye iri muri rikodi. Ndashima Imana ko muri ibyo byumweru 3 narategereje, systeme iraupdatinga byose, rikodi iba clear. Udukwa rikodi nta kintu wakoze, kwera gusa systeme yaupdatinze iki-updatinga nabi ugasanga uri muri rikodi. Bituma muri icyo gihe rero mara igihe cya ibyumweru 3 byose ntakora akazi kandi mfite license. So ariko ndashima Imana ko nasenze Imana iranyumva, iransubiza. Kuri wa gatanu watambutse natangiye akazi. Rero mu mpera Imana amashyi kubyo ndashima Imana yuko mu rugo iwacu muri Afurika bari bararwaye, ariko Imana yarabakijije. Rero mfite n'ituro ry'ishimwe nagene kuri uyu munsi. Murakoze. Yesu ashimwe. Abo Imana yabashishije kugera mu nzu yayo, Imana ishimwe. Dushimye Imana kandi ko yaragiye bari bazindutse, bari bagiye mu rugenzi utari rutoya, ni ahantu harehare, baragenda barashika amahoro, tumenya ko bashitse amahoro. Barasubira baragaruka, batangiye kuza kandi saa 3 z'ijoro, bashitse kandi mu gitondo. Imana irasubira baragenda barashika amahoro. Imana yabikoze, ihabwa icyubahiro. Dushimye Imana kandi ko ibyo igenda idukorera ni byinshi, twebwe abana b'abantu tutovuga. Imana igenda idukorera ibintu byinshi cyane kandi bitangaje. Twebwe nk'amaso y'abana b'abantu tubona kaho wenda bitariho, ariko kuko imbaraga z'Imana ugasanga Imana irabikoze, tugatangara cyane kuko ibyo Imana izikora birakomeye. Dushimye Imana ko muri iki cyumweru gishize twumvishije inkuru nziza kandi turikanga cyane, kandi imitima yacu iranezerwa. Twari twarajimije umuntu agenda arwaye, arazimira, aragenda, barashaka, barahebura, baragerageza gutangaza ku matangazo biranga, bagerageza gushyiraho amafoto yiwe ahantu hose mu mujyi wose, barahebura, habura n'umuntu n'umwe wamuranga. Kandi Kampala haba abantu benshi cyane b'Abanyarwanda, kugeza mu byaro, kugeza ahantu benshi, ariko biradutangaza ukuntu umuntu yogenda agapfa hakabura n'umuntu wabona intumbi yiwe. Ariko kubw'imbaraga z'Imana yaramurinze, iramurinda, abaho gusa mu kirere, mbese abaho atari mu mazu, abaho hanze kandi akabaho ntiyapfa. Imana iramurinda, ikora ibitangaza byayo twebwe abana n'abantu tutotekereza. Turasubira tubona aragarutse. Abantu bagenda iyo mu cyaro, bagenda badandaza, baramubona, baraza barabivuga imuhira, baragenda baja kumureba, baramuzana. Mu by'ukuri ni ibitangaza Imana yakoze ku ntekerezo zacu. Twebwe twari hafi gukora ikiriyo, ntawabona uko yabivuga. Twebwe ubu twari muri gahunda yo kuganira nyine famiye kugira ngo tuzakore ikiriyo cyiza, ariko Imana yo mu ijuru iramuzana kugira ngo bazamuhambe nk'uko bahamba abandi mu rugo, abana biwe nabo bazahebe. Si uko yagarutse ngo arakize, ariko ko yagarutse kugira ngo n'abana be niyitaba Imana bazomuhambe, n'abana babona ngo uyu ni mama turamuhanze arapfuye, ariko batahaye barangarira amaso adaheze ku misozi. Imana yabikoze, ihabwa icyubahiro. Imana yacu irakomeye, yadukoreye ibintu bikomeye cyane. Imana yabikoze, ihabwa icyubahiro.
imana niyo kwizerwa. Nanje muri ibyo ngibyo imana yadukoreye tanze $50 wari azenda zimuha. Murakoze. Haleluya. Jewe ndagira ngo ni kamere. Shimira Imana n'ukuri yakoze ibitangaza n'ibihambaye. Wiringiye Imana ntazakorwa n'isoni. Habayeho kwizera gukomeye. Shimira Imana kuri uwo muntu wari warazimiye. Muzukuri twagize ibihe byo gufata amasengesho tubisengera, ariko hamwe na hamwe umuntu akumva acitse intege akavuga ngo wenda yoba yarapfuye. Ninga kiriri none niho nahoze mbwira muri famiye yanjye ndavuga ngo tuzaje gusura kwa pasiteri hejuru y'uyu muntu ko bategereje bahebuye wenda yarapfuye tuzoje kumusura. Ariko ngo habe kuwa mbere twumva ngo yabonetse n'ukuri. Haleluya. Reka tuzamure Imana yacu cyubahiro. Haleluya. Natwe turashima Imana. Ndabona abashimire benshi, ariko amashimwe niyo azaniganiza intebe y'Imana. Impamvu tugushima nuko ngo Imana imenye koko aricyo yakoze. Yazahimbazwe. Baje gushima Imana mu by'ukuri kubashitsi abahire badusuye. Papa Ngwaneza batugize igihe tutari kumwe nawe muri kwezi musha. Mushumba Pastor Masomo yasomo agoheza kire mugani w'abarundi basimugisha. Damascene yarazindutse yagize imisi muri kwezi musha cyane. Edimo nawe twasengana ikindi cyumweru yarwaye mana yabicubaye kuko yakize. Hari n'abandi tasenganye mama Hope muri kwezi musha. Rero ndashima kuko twongeye kubonana. Nakunda kuvuga kuko kuryama no kuzuka ntabwo kwacu kuva mu mbaraga z'Imana. Iyo maze gutahura uzutahura gukomera kw'Imana kuko ntabuza wibyutsa. Ubundi rero ndashima Imana kuko yabanye natwe. Twatuye ndetse urugenzi kwa gatanu tuva hano kwa gatanu saa 4 twashitse iriya mwishimo ku masaa 3. Rero Imana y'umwishubi yatuyoboye ikatuyobora ikadushitsa niyo amahoro. Imana y'umwishubi yabucubahiro. Muze twatwagiye gukora muzukuri yabikoze neza. Yabikoze neza twumva kuko Imana hari icyo yakoze. Nanone dutora urugenzi tugaruka twari tugende ijoro byose dushitse hano saa 1:30 cyo gihe dushitse hano. Rero kuba Imana yaratuyoboye mu nzira harimo ibibazo byinshi, ariko Imana y'umwishubi izobora abantu. Rero turashimye yabicubairo. Reka dusome hano mu gitabo cya Zaburi. Mu gitabo cya Zaburi turasoma 18 ku 17. 18 ku 17. 18 uyu mwanditsi yaranditse aravuga ngo sinzapfa ahubwo nzarama tekereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Amen. Amen. Sinzapfa ahubwo nzarama. Impamvu uyu mwanditsi yanditse gutya, hari icyo Imana yari yarakoze mu buzima bwe. Zaburi 18 118 17. Haleluya. Hari abantu benshi batazi gushima Imana, ntibatekereze ubwiru bw'Imana, bareba imbaraga z'Imana n'uko Imana izidukorera. Ariko iyo yatekereje neza ku magambo magufi, ndashima Imana kuko naje ndi muzima nyine kwa ngo ngire icyo mvuga ku cyo Imana yakoze. Amen. Uyu mushiki wanje baza bavuga ni unkurikira
ni umurwayi ariko hageze igihe abura ameze nabi cyane, ari umurwayi umeze nabi pe. Agira abana batatu batagira se, barashaka barahebura, kandi ndatekereza kuko mu gisagara kigira abantu, Kampala ni igisagara gifite abantu banyuza ku mateleviziyo, ku maradiyo, biyamaza abantu birananira. Hagati aho rero turashaka turahebura, tumaze guhebura nta kindi twakoze, twarasenze. Ndashimira abantu twafatikanyije mu masengesho yo gusengera uyu mushiki waje. Imana yo mu ijuru bafashe. Imana ndagenda no mu nzira, abantu ndi mu modoka, ngatekereza ukuntu tugiye gukora ikiriyo. Muri jewe kibaza amajambo menshi cyane, kuko abo bana ntibagira se, bari bafite nyina, ntabwo yapfuye bamubone bakaragura intumbi hanyuma bahebe. Kumva ni ikibazo kinini mu buzima bw'abo bana, kabona abo bana bazagira ikibazo kinini mu babarere, nihanganire, kabona bazagira ikibazo kinini mu buzima bwabo. Icyo nkabitekereza cyane, ariko reka tubabwira aho ngaho. Rero tuja muri gahunda y'ukurikiriyo mu minsi itambutse, twamenye icyatumye ihagarara, ariko hashize mu cyumweru kimwe gusa turongera kandi tuzuza igitekerezo cyo kuba dukora ikiriyo. Namagana mukuru waje uri Australia, ndamubwira, arambwira ati yaganira na grand frère w'Icyaka, ariko ntibasuye kandi kubivuga, sinzase mubwire. Arambwira ati impamvu yatumye bataganira, hari umuntu yarakeneye kuja kubona inguzu usenga cyane, ufite impano yo gusenga, none agiye aramubwira ngo umuntu arahari, umuntu arahari kandi ari mu byaro bya Kampala. Ndabona ati sawa, mwanya rero mugaragaze umusoza kureba iyo ngiyo nimba musukuri n'umutari. Ntabwo haciye umunsi umwe, ni umunsi umwe gusa yambwiye muri uwo munsi, bukeye undi munsi twumva inkuru nziza kuko nzanditse. Reka tuzamure Imana yacu cyane. Haleluya. Hakaba hari abagore baze badandaza muri Kampala, abagore abadame baze bagenda kuri cyane mu byaro bya kure bajana ibitenge. Bashitse rero bamubonye iyo batekereza kuko ihari yari arimo ntabwo yari nziza, batekereza kuko zenda yoba ari umundi gusa, zenda baza bamunyakore cyangwa se umunyarwanda, ariko ntabwo bibwira kuko ari umunyamurenge niko babivugaga. Bukeye bwaho bageze bagenda aho muri iyo center, bashika bagasakaga ko bakaje gutaha hanze. Bukeye barasa baramubaza ngo se urinde, abibwire bumva kuko ari umunyamurenge kandi nuko bose bari bayizi. Hanyuma rero bahamagara undi mugore wari uturanye n'umuhungu waje Kampala, uko batari bafite nomero ziwe. Uwo mudamu nawe ahamagara umuhungu waje, bati none mutwarize amafoto turebe niba umuntu umusikuje ntariwe. Bamuhereza amafoto kuri telefone, barabatuyewe tunonika rwose. Ku magambo magufi bafashe iriya bagira systeme, imoto izigenda igarukira siyo tambuka centre, kuko izo zindi nazo zifite aho zija gukora. Bafashe moto ya mbere bashika
bafata iya kabiri babona gushika aho badame bari, bafata iya gatatu bashika ku yindi santere, bafata iya kane bashika iyo umuntu yarari. Umva ko umuntu yari kuri cyane. Rero nagatekereza nkareba ukuntu population ya Kampala ingana, kareba ukuntu yo umuntu yapfuye ariko umuramo ntuboneke bikansa. Rero ndashima Imana kuko uwo muntu yabonetse, yari mihari mbi, yari yabaye ameze nabi cyane, yabaye amezi 8 aba hansi, amezi 8 hamwe bashika bagakubita bagahunga, abandi bashika cyo bitwara aba mu gifu amezi 8 arara hasi. Tekereza ukwezi kw'icenda niho yabonye ikizu muri iyo senta nyine bamusanzeho, no ikizungu bagaze bicaramo gusa kitakinze kitagize gute gisesira agakarita. Uwimana itaragura azaba. Tekereza niki yageze arya, yarabayeho gute mu mvura, mu mbeho, kuzuba, kandi aramurwaye. By'ukuri tekereza gukomera kw'Imana, tekereza uko Imana izitunga atangara. Rero neke tuzabona Imana yacu. Ndatera haleluya z'umushima Imana. Imirimo Imana izitukora ni myinshi cyane. Zitwumva kutwibaza. Jewe izi ingezeho. Nzambona jewe ikira ubanje buhari. Kuko imirimo Imana yakoze mu mutima wanje izanandika. Munyine ngeze cyako no kwandika igitabo abeshe bakize. Katuzamena nacu. Haleluya! Haleluya! Amen. Imana yo mwisho yumve kuko twishimye kandi kuko yagize neza. Ndabashimiye kuko namwe twafatanyije gusengera uwo muntu uwo mutaka yabonetse. Imana Tuzami,
Engraçado para Jesus. Simamina kusaba 24 hours bazaga bushubusa. Manuel. Bora wamusumu. Ariko twebwe uri muyaje ngo wakabije. Banasibira. Tukazi uzomva ijambo ry'Imana ukabize cyane
uririmba ukabuze cyane ubyine ukabuze cyane hano umukobwa imbara nabonye niwe yaraga kubona ko abantu bamaze kubimenyera barasuzugura yagaza batera umugongo asema areba gutya sema amen agakunda kiriki dunia ni yache mimi nakaza mwetu Imana Yesu mugisha tujye kumva ijambo ry'Imana uko mwatuje twumva ibintu zose mutuze abafite amakaramu muyatunganya mwandike abafite amatelefone ari kodinga muri kodinge abafite imitwe isibika mu ishuri sitagaza numva mwarimu avuze agaza numva asubiye mu bya kabiri cyangwa jewe ngakora intuza ngasubiramo kandi nagaza nsinda cyane ariko nagaza numva ari uko nsubiyemo rero iyo nsubiye kuri YouTube ngasubira kareba uko pastor yabwije niyo nzaza numva kandi ngira kabiri reka twakire muvyeyi hariya papa Mugwaneza asengere twakira ijambo ry'Imana karibu turagushimiye kuko waduteguriye igitondo cyiza cy'umugisha kudekotiza kandi kumva icyo waduteguriye buri munsi uri Imana igira neza kandi udusubiza mu ijambo ryawe rikaza ari igisubizo kuri buri wese rikaza ryomora imitima ya buri wese Imana yacu uyu munsi kuri izi saha muri uyu mwanya turagira ngo ubwiza bw'Imana bumanuke hano umukozi wawe uri hariya ntabwo ari ahubwo ubwiza bw'Imana bumanuka muri we kugira ngo ijambo tubwire ribe mu mitima yacu kandi rihindure ubuzima bwacu tubisenze twizeye izina rya Yesu Kristo amen. bwa mbere ndagira ngo bari bwa kabiri twari tubakumbuye kandi nabi wanje mudamu yambwiye ngo nigera hano muramutse mwatere intansozi tumaze kumva ko tuzaba turi hano kuri uyu munsi twakomeje gusoma ijambo ry'Imana gusenga dutekereza mbese nitugeraho muri tuzavuga iki Imana iza kuduha icyo tuza kuvuga none rero nicyo twabazaniye mucyakire nk'icyanyu cyangwa se ucyakire nk'icyawe reka mbabwire ko ubukristo n'ubw'umuntu si ubw'abantu n'ubwawe ntabwo ari ubwacu kuba ubwacu twese tugeze mu ijuru icyo gihe tuzashima turwazanya mbese burya nawe wari we kuko umunyeshuri ntazarata ubwenge atarahabwa diporome igihe tuzaba tugeze mu ijuru tumaze guhabwa ubugingo icyo gihe nzabwira mwene data ati felicitation burya nawe wari we Imana ibagirire neza ni amagambo yawe ni amagambo yanjye ni amagambo yacu tudatinze rero dusome ijambo ry'Imana Imana yaduhaye mu rwandiko rw'Abefeso ni ibice 6 umurongo ni 10 tugeze kuwa 20 cyangwa se wa 20 dusoma ijambo ry'Imana urwandiko rwandikiwe Abefeso ibice 6 umurongo ni 10 ijambo riravuga kugira ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza mukwezi inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza kandi kigeretse kuri ibyo byose mutware kwizera ariko mutware kwizera nk'ingabo ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro mwakira agakiza k'ingofero mwakire n'inkota y'umwuka y'iryo jambo ry'Imana musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose kandi nanje munsabire
mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa kugira ngo umenyeshe abantu ubwire ubwo butumwa bwiza ari bwo mbereye intumwa yabwo kandi mboheshejwe iminyururu mvuga ubwabwo nshize amanga kuko bikwiriye. Amen. Aya niyo magambo Imana yampaye ngo tuganire wumve ko ari ayawe. Pawulo avuze amagambo avuga ngo ibisigaye bene data mukomerere mu mwami no mu mbaraga ze z'ubushobozi mwambara intwaro zose z'Imana. Burya iyo babwiye abasirikare ngo nibafate intwaro biba byerekana ko urugamba ruhari, bakamenya icyo barwanira n'uwo barwanya. Impamvu yatumye Pawulo abwira aba bantu ngo nibafate intwaro nicyo tugiye kuganira, kuko ntibupfa gufata intwaro utazi icyo urwanira, utazi icyo ugiye kurwana. Mu nzandiko za Pawulo uru rwandiko rw'Abefeso ndarukunda. Sinzi nawe niba byagukundira ukazarukunda kuko ndukunda cyangwa se yenda urandusha, ariko mu nzandiko ze uruza numva ndukunze. Mu minsi ishize nakomeje kurutekerezaho no kurusoma, aho nari nicaye ndiko ndusoma numva mu mutima wanjye hajemo indirimbo, ndayiririmba ndayandika, ubu ndayifite n'indirimbo irahari. Sinzi nibiza gukunda ndaza kuyiririmba, kandi nibidakunda nyine nzayiririmba uwundi munsi. Mu rugendo rwa kabiri rwa Pawulo rw'ivugabutumwa nibwo yageze ahantu muri Efeso. Nimuza gusoma mu Byakozwe n'Intumwa ibice 19 murasanga ariko Pawulo yageze Efeso, arahatinda cyane. Amezi 3 nibwo yateranye mu sinagogi y'Abayuda. Bukeye ngo Abayuda batuka izina rya Yesu ngo barituke, biramubabaza, arobanura bakeya ngo bari bamaze kumva icyo ari kuvuga. Aragenda akodesha inzu y'umugabo umwe witwa Tirano ngo abigishirizamo imyaka 2. Inyuma y'imyaka 2 afatikanya nabo bigishwa biwe, bose bigisha ubutumwa muri Efeso cyangwa se Aziya irahinduka. Inyuma y'imyaka 2 Pawulo cyangwa se y'imyaka 3 Pawulo yaje kuva muri Efeso, baramujyana cyangwa se aragenda ageze i Yerusalemu, baramufunga, bamujyana i Kayisariya, ahagira imyaka 2 ari mu nzu y'imbohe. Inyuma y'imyaka 2 bongera kumujyana i Roma, nanone bamugejeje Roma, arongera kandi agira indi myaka 2 muri gereza. Araho muri i Roma nibwo yanditse uru rwandiko, arwoherereza itorero ryo muri Efeso kugira ngo bamenye uko ari no kubahugura. Rero uru rwandiko kuko nababwiye rugizwe n'ibice 6, ariko kugira ngo uzarwumve kandi uzarushaho n'urwumve turugabanyemo ibice 3. Igice cya mbere, icya kabiri n'icya gatatu tubiga igice kimwe. Igice cya kane, icya gatanu ndetse n'icya gatandatu kugeza ku murongo w'9 kize kuba igice cya kabiri. Igice cya gatandatu n'umurongo w'10 kurangiza iyo mirongo yindi isigaye aricyo kiza kuba igice cya gatatu. Mu gice cya mbere kuko narimvuze yashatse kubabwira kiza kitubwira ngo ni ukuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu isi itararemwa kugira ngo tuyigendere. Kuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu isi itararemwa. Amen. Kuko agakiza kacu ntabwo agakiza kacu ari impanuka. Imana yagateguriye muri Kristo Yesu isi itararemwa. Amen. Kuko iyo dusoma ijambo ry'Imana riratubwira ngo Imana yahozeho, Imana iriho, Imana izahoraho, Imana ntigira itangiriro, Imana ntigira iherezo, nayo ubwayo yisanzeho. Amen. Birashoboka ko iza yitangarira, kandi uko yabaye kuduse kukumbaza icyo kibazo kigumane, nitwazayigeraho uzayibaze ngo se wabayeho gute. Nayo yisanzeho ari Imana. Kubera iyo mpamvu tuyihereze icyubahiro. Iyo ni Imana yacu. Imaze kwisangaho itekereza ikizakora mu gihe kizaza. Muri iyo
ino migambi yayo itekereza kurema umuntu, ngo imare gutekereza kurema umuntu itekereza naho izamushyira imaze kumurema. Imana itekereza imuremera isi kugira ngo izayimutuzemo. Reka mbabwire ko ku isi dutuyemo ni ifamu Imana yaturemeye, turi amatungo yayo. Cyo cyatumye ibanza kurema isi. Nimuza gusoma mu gitabo cy'Itangiriro, yabanjije kurema isi iremamo n'imbuto zose zirimo n'inyamaswa n'amatungo, nyuma yabwo iza kurema umuntu kugira ngo umuntu ature muri ubwo bushake bwayo cyangwa se muri iyo si yayo. Ariko kandi iza kumenya ngo nimara kurema uyu muntu Satani azamucumuza, kuko Satani yaguye mbere twebwe tutarareba. Satani yaguye mbere yacu twebwe tutarareba. Ngo amare kugwa Imana iramuca. Imaze kumuca ava mu bwiza bw'Imana. Imana itekereje kurema umuntu, imenya ngo nimara kurema umuntu ikamushyira mu isi Satani azamucumuza. Ishaka umuti w'icyo gicumuro. Umuti wacyo uboneka mu mwana wayo. Imana itanga umwana wayo twebwe tutarabaho, kuko aka gakiza kacu Imana yagateguriye muri Kristo twebwe tutarabaho. Nimuza gusoma muri uru rwandiko rw'Abefeso igice cya mbere umurongo wa 3 n'uwa 4, haravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo na se ishimwe kuko yadutoranyirije muri Kristo Yesu isi itararemwa, ngo kugira ngo tubabere tutari kumugaye imbere yayo. Rero igice cya mbere cy'uru rwandiko rw'Abefeso ni ukuruhukira mu migisha Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu isi itararemwa, kugira ngo turuhukire muri ako gakiza. Aka gakiza kacu turimo ntabwo ari impanuka. Niba uri muri Kristo ruhuka utekane, kuko icyo wazamutinya ufite aho gihungiye. Niyo Pawulo yanditse mu rwandiko rw'Abaroma aravuga ngo noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka wo muri Kristo ryatubatuye mu mategeko y'ibyaha n'urupfu. Kuba mu gakiza ni ukuruhukira mu migisha iyi Imana yaguteguriye muri Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Reka nongere mbabwire ko Imana ihamagara Abanyesirayeli bakura mu Egiputa ibajana mu gihugu cy'isezerano cy'i Kanani. Yarababwiye ngo nibamara gushika muri icyo gihugu ngo bazubaka imidugudu 6 y'ubuhungiro. Bari bafite imidugudu 6 y'ubuhungiro, hakuno ya Yorodani habaga 3, hakuno ya Yorodani hakaba iyindi 3. Iyo umuntu yakoraga icyaha atakitumye akica mugenzi wiwe atabigambiriye ku mpamvu z'impanuka, yari yemerewe guhungira muri imwe muri iyo midugudu, kandi yamara gushikamo bakamuha umutekano bakamuha amahoro, umuhozi nta muhori. Twebwe uyu munsi wa none aho duhungira ni muri Kristo. Niho umuririmbyi umwe yararimbye avuga ngo niba uri muri Yesu neza gumamo, niba uri muri Kristo tekana, icara hasi uruhuke, witinya, Satani yaratsinzwe kuko uri muri Kristo. Amen. Haleluya. Rero ni ukuruhukira mu migisha iyi Imana yaduteguriye muri Kristo. Nuza gusoma kino gice cya mbere cy'urwandiko rw'Abefeso ukaza kugera ku murongo w'15, byatumye Pawulo afata umwanya wo gusenga. Yandi magambo nzasoma mu gitabo cy'Umugenzi, niba nawe uzubisoma. Hari umugabo witwa Byiringiro yaganiriye n'undi mugenzi we witwa Mwizerwa. Aravuga ati hariho ibintu byananiye. Iyo tugeze mu materaniro mu rusengero bakaririmba bakanezerwa bakigisha ijambo ry'Imana bakavuga ko abanyabyaha batazaja mu ijuru, ati nzira numva umutima wanje kugira ngo sinzasubira gukora ibyaha. Ati kandi bavuga ngo gukorera Imana ni byiza, kuva umutima wanje urambwiye ngo nzabikora, ibyo byose bavuze nzabikora. Ariko twasohoka bya byaha nkumva biranesheje, nakujya gukorera Imana kukananira. Ati none nzagire gute? Undi aramubwira ati waciye inzira igoye. Inzira yoroshye gukora ibyo byose ni ukugenda ukinginga Imana ikaguhishurira Yesu. Ati nubona Yesu uzaba ubonye igisubizo cy'ibyo bibazo. Ati nubona Kristo ibyaha uzabitsinda. Ati nubona Kristo uzabasha gukora bijya byose udawumva gukora, ukaza kunanirwa yuko udafite Kristo. Atari ko nubona Kristo uzaba ubonye igisubizo cy'ibyo bibazo. Imana ibagirire neza bene data, ntabwo ugenda uzasenga Imana iguhishurire Yesu.
kandi niba uri muri Kristo tekana neza wicare uruhuke. Hari uwavuze ngo kiriya gice cya mbere cy'urwandiko rw'Abefeso yakigereranyije n'intebe umuntu azaruhukiraho warurushye, ukagenda wazagera ahantu ukahasanga hari intebe ngiriya ukicara hasi ukaruhuka, kuko Kristo niwe buruhukiro bwacu. Ngo aza kugera mu gice cya kabiri ashaka kubibutsa aho bari batarakizwa, arababwira ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibyaha n'ibicumuro ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imihango ya ba sogokuruza, ngo ariko kuko Imana yacu ari umutunzi w'imbabazi ngo yaduhinduranye bazima na Kristo. Reka mbabwire bene data, iyo umuntu atarakira Yesu nk'umukiza, burya aba ari muzima mu buryo bw'umubiri, ariko mu mwuka bapfuye. Waba wakiriye Kristo ukaba uvuye mu bapfu ugeze mu bazima, ubu ni ukuvuga ngo twebwe turi bazima kuko twakiriye agakiza. Imana ndidufashe cyane. Ngo arangize rero akomeza kuvuga ukuntu Imana yatwunze n'Abayuda ikaduhindura umwe muri Kristo Yesu, kuko twari abanzi bagakiza twari dufite Imana rurema, ariko kubera Kristo twaje kubona ako gakiza. Ngo aza kugera mu gice cya 4 n'icya 5 n'icya 6 arababwira ngo abamaze kwakira agakiza dore bizabibagaragaraho. Ijambo rya mbere, tibaza basubira kugenda uko bazaga bagenda batarakizwa, tibaza basubira kuvuga birya bintu bazaga bavuga bakiri abapagani. Ati kuko bamaze kwakira Kristo bagira imyicarire yabo, bagira n'imihagurukire, bagira n'imivugire, bagira n'imirebere, uko bagenda, uko bavuga n'uko bateye batandukanye n'ab'isi. Ati kuko biyamuye umuntu wa kera bakaba barambaye umuntu mushya ushaka ngo bashushanywe n'uko asa, dore imvugo zabo, dore uko baza bagenda, dore uko baza bamera. Ati ijambo rya mbere bamaze kuva mu mwijima ubu nyine bageze mu mucyo. Amen. Arakomeza abo bantu ati ijambo rya mbere ntibaza bateza umwuka w'Imana agahinda. Aravuga ngo mugateza umwuka w'Imana agahinda wabashiriweho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Umwuka w'Imana azagira agahinda, azaterwa agahinda n'iki? Ni ukubona wongeye kandi gukora ibyo utari ukwiriye gukora, ibyo wavuye ukabisubiramo. Umwuka w'Imana azagira agahinda, umwuka w'Imana azababara. Arongera ngo ntimukabererekere Satani, ngo ntimukayibererekere, bivuga ngo tugakinge ngo ureke guhuza urugi Satani ngo abone hanyura habe na gatoya. Bikavuga ngo tuzihana icyaha n'ikitwa n'igisa nacyo. Amen. Ngo amare kuvuga cyo araba ngo kubera iyo mpamvu mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe. Urusengero ni wowe. Iyo bavuze ngo dusengere itorero, abantu benshi bazasengera inzu, iyi ni inzu duteraniyemo, nta kundi twayisengera ngo yigireyo cyangwa se ibere ukundi keretse bongeye kuyisenya bakubaka, ariko urusengero ni wowe. Amen. Arakomeza aravuga ngo abamaze kwakira Kristo, muze gusoma urwo rwandiko rw'Abefeso, aravuga ngo bagira imyitwarire yabo, bagira n'imibereho yabo uko bari n'uko bameze, ndetse aravuga ngo hari ibizabibagaragaraho. Aravuga ngo abagore bakijijwe ngo ikizakibagaragaraho neza neza ngo nuko bazabubaha abagabo babo nka kwa kundi itorero rizaryubaha Kristo. Aravuga ngo n'abagabo bakijijwe ngo ikizakibagaragaraho kuko bakijijwe ngo baza bakunda abagore babo nka kujya Kristo yakunze itorero ngo akaryitangira ngo abe umukiza waryo. Arakomeza aravuga ngo habe n'abana bakijijwe ngo ikizakibagaragaraho neza ngo nuko baza kumvira ababyeyi babo ngo kugira ngo batababara, ngo kandi ngo ibyo ni itegeko ngo rizarituma abana baramira mu isi. Aravuga ngo n'ababyeyi bakijijwe ngo ntibaza basharirira abana babo ngo kugira ngo batazinukwa. Arakomeza aravuga ngo habe n'abagaragu, ngo habe n'imbata, habe n'abakozi ngo ntibaza bakijijwe ngo ntibaza bakorera bashebuja ngo ibyiza mu gihe bari kumwe na bashebuja gusa, ngo bazabakorera ibyiza mu gihe bari kumwe nabo ngo n'igihe batari kumwe nabo. Ngo kandi habe n'abashebuja bakijijwe ngo bazabakoresha abakozi babo ngo habe nese ngo ntibaza bakoresha nk'imbata ngo bakamenya ko bafite shebuja mukuru ngo utarobanura abantu ku mutwe. Uko nicyo kizakigaragara abantu bakijijwe.
ngo arangize kuvuga aya magambo avuga ngo ibisigaye bene data nimufate intwaro murinde uwo mutungo ngo kugira ngo satani ataza kuwubambura. Nicyo dukwiye kwambarira intwaro. Amen. Icyo ukwiriye kwambarira intwaro ugafata intwaro ni ukurinda ako gakiza, ni ukurinda uwo mutungo ufite ari we Kristo. Nicyo gituma bivuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose bigira gute birindwa, kuko ubugingo ariho bukomoka. Rinda ako gakiza, rinda uwo mutungo. Satani ntazanezezwa nuko turi hano. Satani ntazanezezwa ni muri uza akanya tugira gutya twica akanya tugira hano. Satani ntibiyinezeza, aho cyasigaye cyicaye hariya hanze kirababajwe no kumva tuvuga aya magambo. Ntazanezezwa nuko uza guteranya, kuko hariho intambwe zigera kuri 6 cyangwa se zigera ku 9 zo gusubira inyuma k'umukristo. Burya umukristo adasubira inyuma akaza kuvamo ageze iminsi yararwaye, kandi uwo genzura uwo bireba neza. Hariho intambwe gusengera ibyifuzo byacu, ariko iyo uri mu masengesho ya wenyine uzusengera ibyifuzo byawe, kuko umuntu iyo ari mu cyumba cya wenyine ntazagira isoni zo kwikuramo imyenda, kuko uri wenyine. Iyo uri mu masengesho ya wenyine uza wivuga ukuri, ukabwira Imana uko nteye n'uko umeze n'uko ibintu utovugira hano, ariko ukabwira Imana. Intambwe ikurikiraho yo gusubira inyuma k'umukristo ngo ni ukwihuza abakristo bacu by'ukuri, kubihuza cyangwa se kubahura. Reka mvuga ijambo guhurwa, ababyeyi bo bararimenya. Iyo umubyeyi yaryaga ibiryo bwaca yabibona akaruka, nuko mu mubiri we haba habaye impinduka ituma atabirya. Iyo umukristo yahuzwa amateraniro akaba atagikunda gusenga, haba habaye impinduka muri we, haba hari ikintu cyamuteye guhurwa amateraniro. Ikurikiraho ngo yamaze kumera gutyo ngo azagenzura abandi bakora nkawe, ngo ariko impamvu ituma bagenzura so kugira ngo yumve kuko ari cyo yobagaya, ngo ni ukugira ngo bimutinyure yumve ko nabo kanaka batagiterana. Agahama ngo se nawe ntibagiye gusenga, nanjye simbiheruka. Kumva si we wenyine n'abakanaka nabo ntibagiye, ubu bahamagaranya batagiye gusenga, nawe ntibagiye gusenga, none nakumva si we wenyine n'abakanaka nabo ntibagiye gusenga. Intambwe ikurikiraho ngo ni ugutangira gukinisha ibyaha bito ku mugaragaro. Nibi nabyo ni umukabya, gusa umuntu nakora akangaka n'akago kabaye icyaha, ngo nibi nabyo nibi, ariko biravuga ngo tuza turwanya icyaha n'igisa nacyo. Amen. Haleluya. Imana ibagirire neza bene data. Icyo nicyo gikwiriye gutuma dufata intwaro, ni ukugira ngo turwanire uwo mutungo, kuko Satani ntazanezezwa nuko twaje gusenga, ntazanezezwa nuko usoma ijambo ry'Imana, ntazanezezwa nuko wirinda icyaha. Burya iyo ukoze icyaha ni ukuvuga ngo uwo munsi Satani ababonye ububyutse kuri wewe, ariko iyo ubayeho utazukora icyaha. Amen. Uzatekereze uvuga uti guhera kuri uyu munsi, kuri iyi tariki y'umwaka kuzageza ku yindi tariki y'umwaka, iminsi 365, uzisuzume neza uvuga uti kuva kuri iyi tariki ya mbere kugeza ku yindi ya mbere, reka ngerageze ndebe ko ntacyo nzakora. Uzaza kurera kuri uwo munsi wumve impinduka mu buzima bwawe. Imana nidufashe cyane, Imana itugirire neza. Niyo mpamvu Pawulo ngo ibisigaye bene data mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana, murinde uwo mutungo, murinde ako gakiza Satani agiye kukabambura. Kandi arababwira ngo abo turwana ni abatwari bafite ubushobozi, bafite imbaraga, ni imyuka mibi y'abantu bo mu ijuru. Abo turwana ni abatware, ni abantu bafite ubushobozi, ni abantu bafite imbaraga. None namwe murwane, nimufate izo ntwaro. Muri izi ntwaro rero aza kuvuga intwaro zigera kuri 7 izo dukwiye kurwanisha Satani. Muze kuzisoma, ni intwaro 7. Ijambo rya mbere ni ukuri, aravuga ngo mukenyere ukuri. Intwaro Satani azatinya ni ukuri, kandi intwaro ya Satani azarwanisha ni ikinyoma. Umuntu wese yabeshya aba afite intwaro ya Satani, aba ari umusirikare wa Satani. Mu butumwa bwa Matayo haravuga ijambo ryacu ribeye oya,
ibirenze ibyo bituruka ku mubi. Niba kubaza bataseka inigi kuti nikinye naka. Uko niko kuruti niko kuri. Ikinyoma cyose ni twari ya Satani. Amen. Arongera ngo intwaro ya kabiri nungukiranuka. Iyo yayigereranyije ngo n'icyuma gikingira igituza. Reka mbabwire bene data, dufite ibimuga byinshi byacitse amaboko n'amaguru, ariko nta kimuga cy'igituza kihaba. Icyo bituma bagurinda umutima wawe kuruta ibindi birindwa, kuko ubugingo ariho bukomoka. Gukiranuka n'icyuma gikingira igituza. Yongera kuvuga n'ingofero ariko gakiza kacu. Uhora utekereza ibyo gukizwa kwawe na Kristo akakubera umutwe. Ngo dukwese n'inkweto ariko ubutumwa bwiza burateguza. Inkweto dukwiye kwawe ni ubutumwa bwiza. Abantu benshi bavuga ngo kuvuga ubutumwa ngo ni igihe baje pastor akakwandikira urwandiko ukagenda muri vugabutumwa. Igihe umaze kwakira agakiza wabaye umuvugabutumwa. Uramenye yakabira umunsi n'umwe uzasohoka uva mu wawe mu nzu uje mu yindi nzu ugiye kuvuga amagambo y'amazimwe n'ibindi. Icyo gihe uzaba ujyanye ubutumwa bubi. Ubutumwa tubuvugaho tugenda, tubuvugaho twicaye. Hano uzaba uri ahajya muzaba mwicaye, aho muzaba mugenda hose no muri kampani n'ahandi muzamuvuga ubutumwa. Uzuvuga ubutumwa aho uri hose. Zaburi ya no mu mbaraga ze mutware intwaro zose z'Imana, murinde uwo mutungo twahawe ari we Kristo. Niwo mutungo dufite, urinda agakiza, urinda umutima wawe kuruta ibindi byose urinda. Reka mbabwire bene data, inzangano zabaho ukanga umuntu, iyo niyo kamere yacu. Ariko urwango runini ruturundi rwanda ni ukwanga kuba umukristo. Uri umwanzi w'ubuzima bwawe wariyahuye. Ugasanga umuntu uko baramukomera amashyi ngo ntabwo umukristo. Aho nutamuba tuzaba wihemukiye. Reka mbabwire hano mu isi nta kitazabishakwa. Kendo kitazabishakwa ni urupfu. Nirwo ruzagwiza. Ariko ibindi bintu byose bizabishakwa. Bibiri katubwira ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kuko abona mu mwambaza akiri bugufi. Gerageza gushaka Imana, nuyibona uzabugeza amahirwe, kandi nutayibona uzabaza bayibonye bakurangire. Akubwira uko Imana izishaka. Nta kintu kitazabishakwa keretse urupfu nirwo rutazarushakwa. Kandi urwo rupfu ntabwo turushaka n'uyu mubiri twambaye. Umuntu umwe yigeze guhunga, yigeze kwimuka ahunze inzara. Ahura na mwene se mu gitondo ahambiriye, ateze ikibazo cyabaye n'ikati impunzi inzara. Ndakate no guhunza inzara ariko ushoreye inda. Ugize ngo inzara urayisize se. Naho ga urupfu nta kundi, kugira ngo uhunge urupfu nta kundi. Uyu mubiri wambaye nirwo rupfu. Nta kundi waruhunga. Kuko Bibiri zivuga ngo hariho umunsi wo kuvuka k'umuntu, hariho n'umunsi wo gupfa kwiwe. Ni iminsi ibiri gusa. Kuvuka ikiba bisigaye niki ni ugupfa. Wabyanga, wahunga, wahunguka, ugasanga umuntu wamwagura agapfa, ugasanga umuntu arababaye. Aho iwe utazapfa nagumwe. Ariko icyo twizeye gusa ni uko inyuma y'ubu buzima dufite ubundi buzima. Niba wikunda mwene data ugende ube umukristo. Niba wikunda neza, mu gihe uzaza wireberamo mu ndorerwamo ukabona urabyibushye, ukabona umeze ukuntu, ukihanagura, ukitunganya, ariko utari umukristo warihemukiye. Uzabibaza ngo ese ndi umukristo? Hirya y'ubu buzima mfite ubundi buzima. Ese Kristo nagaruka nanjye nzagenda? Ese nimfa akagaruka nzazuka? Kandi ibyo ngibyo umutima w'umuntu wese urabizi, kuko birakubwira ngo imitima nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Ngo ariko niba imitima iducira urubanza ngo Imana irabushaho. Amen. Mu mutima w'umuntu tiwo gutinya. Dushobora kundeba gute aho nicaye mugatinya kumbwira bati kanaka turamubwira niba azakora. Ariko nubwo mu mutinya, umutima we ntuzumutinya, uzumubwira ngo ni wowe. Kiranuka uzaje mu ijuru. Ngaho Imana nibagirire neza, nibaha umugisha. Ayo niyo magambo Imana yari yashize ku mutima ngo nabagemurire cyangwa se nakugemurire, uyakire n'ayawe n'ayanjye. Kuko ariko kwa umwanditsi yavuze ngo umwigisha azagabana n'abigishwa ibyiza byose. Ni ijambo ryawe, ni ijambo ryanjye. Imana nibafashe, nibaha umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge Imana. Wumva ko ukeneye kwambara izo ntwaro na uzambikwe,
kandi umenye kuzirwanisha kuko zikwiriye. Mana turagushimiye, dushimye ko tuvuze uko tuvuze, kandi abo twari kubwira ni aba bakwicaye imbere, ni abagabo n'abagore, ni abahungu n'abakobwa. Ijambo riratubwiye ngo ibisigaye dukomerere mu mwami, twambare intwaro zose z'Imana. Turazikeneye kugira ngo tuzatsindire urugamba, ni mu izina rya Yesu, amen.